ubusitani bwacu ukuntu babugize babwira abantu. Ntabwo nzongera n'ukuri mbabarira. Ntabwo nakubabarira. None se ukorera hano? Wapi ngiye nkorera hano ni ko kabiciye. Ahubwo bari baranshyizeho ngo njye mfata abantu nkamwe. Nshayihangane kabisa narinje nshaka kwihagarika. Ndavuga nti nimeze nabi nabuze n'ahantu nawe nagenda ngo nishyure. Ndavuga nti reka nihagarika hano kuko nari meze nabi. Ikibazo ni kimwe. Ubu ngubu n'undi nawe akaza akabivuga none ubwo urumva byagenda cyayihangana ni ukuri mbabariye ntabwo byakunda tugiye gusiye bose ubwo murabinegosiye mu batoye iryo kosa nyine urabivugana wowe na bose cyayihangana cyayihangana ndakwinjiye oya ntabwo byakunda mbabarira oya ntabwo imbabazi none si ukorera ahangaha yewe ko mbona n'abantu bahatuye se yee n'abantu bahatuye ubu ni ubusitani nyine abantu baza muri mwe na rimwe baza kuhakora iki se ku byo ari ikintu naba nari nangiye wacya ahubwo wangije byinshi kuko ubu bitumye n'abakiriya tuzaga hano baza gusura tugende ntabwo byakunda ntabwo nakwinginze mbabarira mbabarira amafaranga oya amafaranga kuko nari nabuze ahantu najya kwihagarika amafaranga yo ntabwo yihangane ni ukuri ngende ngushyire umukire ibindi murabivugana byanjye none se bose wawe yitwa nde basi bose ntabwo ari ngombwa ko ubu ntabwo nzi ko ntabwo nkuzi urabona atari ubwa mbere mbonye urumva namenya gute umuntu ntazi ndumva bigoye ni ukuri kose nyine biragoye nyine ubu ndi kukubwira ngo nkwe amafaranga igihumbi wayanze none si igihumbi wampa cyangwa ubu ushaka kunyangiriza izina hejuru y'uko ngo nje kwihagarika hano iryo zina ntabwo byakunda ngiye tugende kuba ntabwo nkuzi kandi nubwo naba nkuzi ntabwo natumira cyanyumva ureke kugorana oya ntabwo byakunda ngo tugende ushatse wareka kugorana tukaza kukumvikana n'ubwo ntabwo kugorana kandi kugorana bose waba usanga abari ntabwo manicaye mutegereje yari Franka nshuti zanjye ntabwo byari biriri iyo bashuti banjye yari Franka twagira ngo tubinjize mu kiganiro mumeze neza ariko mbibutsa ko kunyara ahantu hari hose ntabwo byemewe nimba ukeneye kwihagarika ugomba gushakisha aho ujya gutira ubwiherero kugira ngo utazahura n'ibibazo nari mpuye nabyo nubwo byari biri Franka dukomeze ikiganiro kuko ndabakunda cyane mbafitiye byinshi cyane nshaka kubagezaho kandi muzarushaho kubikunda I love you. Nkuko ubibonye rero iriya yari Franka nongere mbisubiremo aka kantu kari Franka utabifata nk'ibintu byari biririyo reka ntangire rero nkusuhuza ndetse nkwikaze uba ufunguye iki kiganiro ukaba ukirebye ukaba uri bunakirangize wumve ko nkwaye ikaze ku kiganiro ndetse na buri munsi ikaze ya buri munsi wumve ko nyiguhaye iyi ni KTV twahinduriye izina yitwaga Kamere TV show tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye hari ubuvuzi hari ibiganiro byo mu bahanzi entertainment ibyo byose ni ibiganiro tugomba kubagezaho kugira ngo tugire ubuzima bwiza kugira ngo twishime mu buzima bwacu bwa buri munsi ngewe ni ngewe Kamere TV show cyangwa se ni ngewe Kamere Dalila tukunda kubana mu biganiro byacu bya buri munsi nari mbakumbuye ni ukuri numvaga mbari mideni kubera ko tutaherukanaga ariko hari byinshi nari ndimo kandi ni byiza nzi neza ko bizabagirira umumaro uyu munsi rero topic yacu tugiye kuganira ku badamu ndetse n'abagabo n'abakobwa bafite utubazo dusa nkaho ari amaribori ariko si nkaho dusa ahubwo ni amaribori kuko usanga bibangamira abantu benshi bagiye batandukanye hari amaribori rero aterwa n'amavuta hakaba hari n'amaribori aterwa n'umubiri bitewe n'impinduka z'umubiri zabayeho mu gihe wabyibushye umubiri ukaba wabusinga ukabyara amaribori akaba n'amavuta ateza icyo kibazo bitewe n'uko
umubiri wa ushize wangije abasirikare barindaga umubiri hanyuma ba basirikare bakava hamwe barindaga bikarangira umubiri usa nkaho ugize ubusembwa bw'amaribori. So rero amaribori arabangama rimwe na rimwe iyo yafite hari imyenda imwe n'imutakambara. Hari amaribori asa nabi siritu nk'amaribori y'amavuta. Aya maribori y'amavuta usanga utakiyambarira nk'akajipo nk'abakobwa batari abamizirima kagera hano cyangwa agakabutura kuko uba ufite inenge abanasa nabi ntago bameze neza. Hari kuba utakambara agasengeri ku muntu ufite aya hano ku maboko ava hano kugera aya mavuta usanga iyo yambaye buri wese arakujajinga akavuga ati re uriya muntu yarisize cyangwa se yaguze amavuta ya pirate aramutwika reba ukuntu yabaye. Usanga rero utakwambara umwenda ugaragaza amaboko bitewe n'uko ufite inenge ku mubiri wawe. Hari no kuba uyafite hano ku mabere cyangwa se ukaba uyafite ku kibuno cyangwa se ukaba uyafite ku bibero. Aho ni ahantu hamwe na hamwe hagiye hatandukanye ushobora kugira ikibazo cy'amaribori. Akaba ariyo mpamvu navuze ngo reka mbakoreje ikiganiro cy'imiti cyagufasha gukira iyi ndwara y'amaribori aterwa n'amavuta ndetse naterwa n'impinduka z'umubiri bitewe n'uko habayeho ishanjoma. Rero umuti wa mbere ugomba gukoresha mu gihe ufite amaribori yatewe n'amavuta, ikintu cya mbere ugomba kumenya, ugomba gushaka ipapayi. Sinzi niba uyizi amababi yaryo. Warangiza ukayafata ya mababi ukasa nk'aho uyavuguse mu mazi hanyuma ukayakubisha nimba uyafite ku maboko, nimba uyafite ku bibero, nimba uyafite ku kibuno, ahantu hose wumva ari ukahakubisha ya mababi y'amapapaya hagacamo iminota 5. Numva hasa nk'ahantu habaye smooth cyangwa se hanyereyemo hanyuma ya minota 5 yashira ukafata amazi ukasa nkaho unyujijeho amazi. Iyo rero amazi avuyeho ikintu ukora ufata igikakarubamba buri wese arakizi hanyuma cyangwa se aloe vera warangiza ukakatamo hagati urabona ji yayo cyangwa se kiriya kihu cy'imbere gisa nk'umweru wererutse ugikuramo warangiza ugatsirima hahantu hari amaribori usa nyine nk'aho ugiye umasaho gahoro gahoro ku buryo umuti ubona ko winjiye mu mubiri. Iyo rero umaze kubikora gutyo urarindira nk'iminota 15 umuti wamaze kwinjira mu mubiri. Uba ufite isabune ya tembo, sinzi niba isabune ya tembo uyizi ariko ni isabune izwi ahantu hose. Ugafata ya sabune ya tembo ugakaraba kuko igikakarubamba kirarura. Ufata ya sabune ya tembo ukoga umubiri wose hanyuma hakavaho ya byigaburure bw'igikakarubamba. Mu gihe cy'ukwezi kumwe ya maribori aba yagiye iyo ari menshi, iyo ari makeya mu gihe cy'icyumweru aba yamaze kuvaho. Hanyuma iyo sabune ya tembo utayibonye nuko ariyo igura makeya, hari indi sabune y'ipapayi ariko ya natirere y'abantu ba natirere batagize utuvuta tumwe na tumwe bisiga, niyo ugenda ukagura ubundi ukazajya uyoga. Hanyuma ku muntu rero ufite amaribori yazanywe n'impinduka z'umubiri atari impinduka z'amavuta, ikintu ukora cyihutirwa nawe ni igikakarubamba. Hanyuma uba ufite igikakarubamba ukagira kano kantu kitwa turmeric. Hanyuma ya turmeric uragenda ukagura iri natirere mu isoko, ntago zihenda ya Nyabugogo, ni incena zimwe ziba zihari ziri natirere akari akantuze kayo akajumba kayo
ukagafata ugagashyira kuri rape ukagasya warangiza ugasa nkukuyemo nk'akadrisi kakadrisi kaba kari umuhondo ukasa nkukashize hahantu hari amaribori akurya wenda n'urugero hanyuma yusizeho ya timerike hacamo naho iminota 15 ya timerike ukayikaraba ukayikuraho warangiza ugatufata cya gikakarubamba ugasatuye ubundi naho ugasigaho ya juice yayo umuti ukinjira muri mu mubiri and then nyuma ukaza gukaraba isabune n'ubundi ya tembo kugira ngo bwa burure buri ku mubiri wawe bube bwavaho nukuvuga rero ibyo bimara igihe cy'ibyumweru bibiri hahantu hari haraje amaribori y'ubusembwa ubumeze neza usa neza mu byukuri urumva ko ari imiti ibiri itandukanye hari gukoresha timerike no gukoresha amababi y'amapapayi urumva rero ko ari ibintu byiza kandi byadufasha twese ku bantu bafite ikibazo cy'amaribori ari abagabo ari abakobwa twese hamwe biratureba kuko iyo yafite hari tuntu tumwe na tumwe utakora bitewe n'uko ufite inenge ku mubiri wawe so rero umuti naguteguriye nuwo nguwo ndifuza ko usa neza ndifuza ko uzira ubusembwa bw'umubiri runaka ukaba wagira uruhu rwiza ukaba wagira amaguru meza bitewe n'uko amaguru ari hari amaribori yasataguritse yatewe n'amavuta abasa nabi so rero niba babanye natwe kuva ikiganiro gitangira dukorera pranka tukaba tugeze ku musozo respect nimba wakurikiye ikiganiro kandi nkusaba ko wakandiyo like ntacyo bitwaye nimba wifuza ibindi biganiro runaka washyira muri comment cyangwa se ibyo ntakoze neza nabyo twe twemera kunengwa nabyo wabyandika nta kintu bitwaye kugira ngo twikosore ubutaha tuzakore ibyo mwifuza kuko ni mwebwe dukorera ni mwebwe tuba twafasha umwanya kugira ngo tubigishe kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo ibitagenze neza ubwo nyine mujye mutwihanganira ariko tuba twifuza kubaha ibyiza muri rusange so jyewe rero ni ngiye kamera darira nkuko natangiye mbibwira ikiganiro kigeze ku musozo ndagukunda cyane aho uri hose igihugu cyose waba urimo wumve ko nkukunda imana y'amahoro ikomeze kubana nawe kandi imirimo y'amaboko yawe igengwe n'uwiteka nibyo nkwifuriza ndetse nanjye ari byo niyifuriza naho butaha tuzakomeza tubane mu biganiro byacu bya buri munsi ciao ciao.